Yes, twongeye kubaha ikaze shuti bakunze Mars TV nizere ko mumeze neza cyane. Aho muri host bahaye ikaze muri ano makuru ya Mars TV turi ku 24 z'ukwezi kwa gatanu turahagana mu masaha ya saa 10:33. Ubu ngutu gushaka kugira ngo tuzangire ijambo namwe ushaka guhamagara hamagara kuri 0785 7 93 95. Turi gusangira ijambo kugira ngo dusangire n'ibitekerezo. Kumunga telefone akiriye Bwana Eugene Official. Yes, mwiriwe neza. Umeze gute mutaramu Eugene Official? Umeze neza cyane? Ewana, meze neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Aho ngaho rero ngo byifashe gute mwiyo misozi muremure ya za Rucuro? Ndashaka ko duhera aho ngaho tuze kumanuka tujye no muri Masisi ndetse n'ahandi hose hashobora kuba ari amakuru. Nguha ikaze Bwana Eugene Official. Yes, urakoze cyane. Ngira ngo n'ubundi rwose warusutse twahera muri imisozi ya za Rucuro. Ni imisozi n'ubundi yabyukemo imirwano. Imirwano ikaba n'ubundi navuga ko ahanini nono kera kabaye rwose twava ko yatangijwe na M23. Ni nyuma horo yuko byari bimaze kumenyekana ndetse no kugaragara ko muri amashamba rwose donki pariki ya Virunga mu duce tugiye dutandukanye dusa naho twamaze kwigarurirwa rwose n'inyeshyamba za FDR zijya zivamo zigasohoka zigatega abaturage banyura muri uyu muhanda uva hano za Rucuro Mabenga uzamuka za anga za Mayamoto uzamuka ukagira indyo za Kanyabayonga. Ubwo abaturage bavuye muri bice ntago bafite umutekano kuko barategwa ahanini rero bakamburwa abandi bakicwa niko biba bimeze. So rero ni kuva mu gitondo ahagana hasi ku isaha saa 10:30 ziri gushyira saa kumi n'imwe purito imirwano nibwo M23 yarigabye igitero kuri izi nyeshyamba za FDLR. Rero ni mu gace kitwa ngo ni Kidodi, rero aha Kidodi hakaba ari muri n'ubundi ahangaha muri parike ya Virunga. Aho Kidodi ni muri parike ya Virunga, ubwo ni hafi na za Nyiragongo? Ni urebye ntago ari hafi na Nyiragongo, ni kure cyane kuko bakubwira ko rwose ni mu burasirazuba, ni mu majyaruguru y'ahantu bita za Kiwanja, hakaba mu burengerazuba purito ni burengerazuba bwa za Kiwanja, hakaba rwose ari ahantu n'ubundi nava ngo mbese hegereye parike ya Virunga. Kandi rwose parike ya Virunga ngira ngo kuba hazi neza cyane n'ahantu rwose hari kure cyane na Nyiragongo. Ariko n'ubundi unarebye unashoreye rwose byose yaba Nyiragongo nayo hariho parike, nangaha ni parike, ku buryo kugira ngo umuntu abe yahatandukanya byagora cyane. Yego. Noneho twagiye rero iyo mirwano y'M23 yatangije noneho n'umunsi tubwiye ko M23 yateye. Yari imeze gute? Yaranzwemo iki? Ese kugeza ngo ari report z'uko imirwano yari imeze waba ufite? Ya nuko ngo iyi mirwano n'ubundi ntandaro cya intumbero papa sikwari gukuramo iriya mitwe iri hariya kuko igenda ibangamira abaturage, nicyo cyabayeho rero. Kandi objective ikaba yamaze kugerwaho kuko ubu tuvugana raporo rwose cyangwa se amakuru arimo aratugeraho nuko babashwiragije babirukankanye bavuyemo barirukanka ndetse ngo bari bahafite ibirindiro bikomeye cyane, aho ahanini ibi birindiro ngo byari bisanzwe rwose ngo banashimuta abaturage ndetse ngo n'imbohe byose zindi mitwe aba bandi nyine batumvuga rumwe nabo bakahabafungira. Hari icyo twakwita ngo ni nk'ibitaro byabo kuko bahavuriraga, bahasanze inkomere ziri kwitabwaho ndetse yewe babasha no kuba bahabakura abo ngabo bari barafashwe nka za matekwa. Okay, Eugene Official, noneho se imirwano yaje kurangira gute cyangwa n'ubu ngubu biracyarimo? Bo imirwano urebye n'ubundi aho amasaha ageze kuko abo bari bahanganye imbaraga zabaye nke nyine babirutse, birasa naho imirwano yatuje ariko mu gutuza kwayo ntabwo twavuga ko birangiye kuko operation irakomeza. Ikomeza nyine muri iyi parike kuko M23 afite gahunda yo gukuraho
izi nyeshamba ziranga by'umwariko za FDL ziri muri bice kuko zigenda zinjira mu baturage zikabahohotera imihanda bagatega za ambushi niyo papasi urebye mu byukuri bafite niyo mpamvu ntago twavanga urugamba rwarangiye ahubwo niyo byaba hari cyabaye kwaba ari nko gufunga sefu ariko by'akanya gato tujye gato muri Minova muri Nova ho kugeza ubyifashe gute bwane Eugene ya muri Minova rero nubundi ngira ngo abakurikirana ibyahangaha muri za Minova naho navuga ko muri iki gitondo urebye nta mirwano ikakaye habaye usibye za sharing zabayeho masaha yashize ariko urebye nta mirwano yabaye ahubwo ahantu habereye imirwano nanone twavanwe ni mirwano itoroshye ndetse tutanava ko yari mirwano mito cyangwa se ishamaje yari mirwano donc ishamaje n'ahantu bitanwa ni bukombo aha rero ubu tuvugana na M23 ikaba yamaze no kuhafata mu rugamba rukomeye cyane yabyutse ikora ubu tuvugana rero ikaba yamaze kuhafata na ni bukombo rero nabwo ni nayo ikaba iri muri rucuro nureba rwose ni muri rucuro niho naho hari FDL donc uyo ugiye kureba hano muri Kivu n'Amajyaruguru usanga hano muri rucuro niho hantu ubona ko rwose izi FDL zamaze kugira indiri yazo niyo mpamvu ariho hantu uri kumva hari imirwano burigihe ya FDL naho igeze muri ibyo bice bya za Masisi ahanini usanga ari abazarendo na Barundi ariko hano muri rucuro nakubwiza ukuri rwose ko ni FDL niyo irimo hariya rero ni naho mpamvu bashyizemo imbaraga nyinshi cyane bashiraho special force niho navuga ngo hari imirwano kuko iyo urebye muri Masisi usibye kuba hari abahibu bagera kuri 30 na tumaze kumenya barayi bapfuye nyuma yuko ku isaha y'isamunane hejuru ryashize batatse M33 hano muri za mu nkengero za Sake mbitwikiriye ijoro badepanda rya zina ryabo ry'abahibu baza kwataka biza kurangira ngo baguye muri ambushi iremere cyane ariko twavuga ko hano muri bice bya za Masisi nta bintu bishamaje byabaye usibye uduce wenda ubu tuvugana abazarendo batatsemo M23 ariko nava ko nta bintu bikakaye byahabaye utwo duce rero wenda ku bantu bahita bavuga bati se utwo duce abazarendo batatsemo M23 n'utuhe ni kagiri twari twamenya amakuru ejo ko yari arimo arasaba ko ngo igisirikare cy'uburu cya Kongo cyamuha abasirikare kuko ngo abazarendo afite ntago bahagije asaba rero asabaga ati nyaboneka mumpe ku basirikare hanyuma nangire ntanatake M23 niba wamuhaye rero amakuru ntabwo turayamenya ariko ahantu bita ngo ni karambi hitwa ngo ni Bunyori ndetse no bita ngo ni Kadirisha aho bita ngo ni kwangezayo ni muri Kadirisha mbese aho bakunda kwita ngo ni kwangezayo aha rero abazarendo batatse M23 aha ni muri za Masisi niho nava ngo habereye imirwano na n'ubungubu ikiri kuba hano muri za Masisi ahandi wenda ibindi twagarukaho ubwo ndimo ndagira ngo nkubite mbangura cyangwa se nihuta bitewe n'uko urumva ndi mu muhanda ndimo ndagenda ariko ndavuze nti ntabwo byatuma ntahagarara ahantu gato ngo nihine ngo update ni ukuri indi update mbafitiye ni ukuvuga ngo ubu tuvugana tumaze kwakira amakuru yuko hari ubwato bugera kuri bune burimo buraturuka muri Kivu y'Amajyepfo buzanye abasirikare bagera ku 200,000 baturutse muri Bukavu baje hano mu mujyi wa Goma ariko bakaba bari buze kwahura n'ibindi 600,000 bigiye guturuka hano mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi Evariste Ndayishimiye amaze kwemera ko bizigomba kuza kurwana hano muri Kivu y'Amajyaruguru basangayo n'ubundi bagenzi babo biri kuva ko bamwe batangiye kwanga kugira ute kwanga kurwana urumva ko ni ibibazo bikomeye cyane ibyo 200,000 biri kuzamuka mu mato ane n'abaki n'abarundi n'abafadec n'abaki abava za Bukavu n'abafana abasirikare ba FARDC baturutse muri biriya bice n'ubundi bya za Bukavu birashoboka kuba ari bakavukire cyangwa se bakaba baturuka mu bice bigiye bitandukanye bashaka kuba batuba donc n'abasirikare bari muri ibyo bice ariko bitewe n'uko imbaraga barashaka gukomeza kuzishyira hano muri side muri Noro Kivu bakaba baturukijwe muri Noro side Kivu bajyanwa muri Noro Kivu hanyuma ibyo 300,000 byo bizava i Burundi nabyo biri confirmed ese buriya abantu 300,000 ko neva zababona
Nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito. Sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka, touring, gutembera ndetse n'izindi nyinshi. Bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropico Plaza. Winjiriye neza aho Backpupre na KSB bikorera, ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakorera. Bafite n'ishami hano i Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780164. Intare Tours and Travel Agency bakora amasaha 24/24 kandi iminsi yose. Siporo ni ubuzima. Ndasubiramo, siporo ni ubuzima. Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri jimu, yaba izo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga. Bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane. Bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club, yaba iz'abakaratika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare, ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa ubandike kuri WhatsApp ni 0788433252. Azababona kuko urebye strategy arimo arakoresha kugira ngo abakangure baze, ni strategy iteye ubwoba. Ni never kubabwira ko none na bya 2000 n'ubundi bari bemerewe batabonaga. Arabwira ati mugomba kuzajya none mubikenyeraho mukabitwara. Ikindi arababwira ati rwose kandi nta n'igihe kinini muzajya murwana na amezi abiri, ukarwana amezi abiri ugahita uvayo urumva ku faranga 2000 by'idolari ku murundi, uzima ibi n'agaciro k'ifaranga ryaho 2000 kubikorera mu mezi abiri. Akavuga ati ndamutse nshitse urugamba nkava y'amahoro bizaba ari amafaranga menshi cyane. Ati kandi kwicwa n'inzara wenda wakwicwa n'isasu. Ubu muri iki gihugu ngira ngo urabizi uko bimeze, nubwo wenda nava ngo ni ahantu hose usanga abantu hose baba ari kuva bati inzara, ariko urumva ko ni amafaranga umuntu adashobora kuba yakwitesha. Bariya Barundi ntabwo amafaranga bayitesha, ariko kandi twibuke ko ngo uburanga menshi ajya mu mufuka wa neva. Oya, kuri iyi nshuro ibyo arimo arabahendesha, arimo arabwira ko bagomba kubifata nyuma y'uko abenshi bakomeje kwanga kurwana ndetse bakanashaka kwanga kuza ku rugamba. Niyo turufuro yonyine none arimo arakoresha, akavuga ati nimwe mugomba kuyafata. Ariko ntekereza ko n'ubundi ni bya bindi byo kubabeshabesha kugira ngo bitabire. So amakuru se avuga yuko imurimbi muri Tongo aho ni muri Rucuro naho habye ukimirwano, ayo makuru yaba ariyo Bwana Eugene official? Ya, ni ukuvuga ngo muri drone zanjye aho kubwiye niho habereye imirwano. Imurimbi ntago drone yanjye iriyo, ntago ndayifatisha, ariko ntago ndi bubihakane kuko nakubwiye ko hano muri FM hano muri Rucuro hari FDLR benshi cyane, bivuze ngo ahantu hose bagira gutya bagapfupfunuka bagakubitwa. Aha rero ntabwo nakubesha rwose ngo mvuge ngo ntabwo bishoboka, birashoboka. Usibye ko muri drone zanjye ntabwo makuru ndayacakira, ntabwo ndayabona. Gusa wenda binashobotse yuko turibuze kongera kuvuga mu masaha nyuma y'amasaha, ishobora kuba nakubwira nti dore uko bimeze nuko nguko. Oke. So rero mu yandi makuru ni uko ngo mu mujyi wa Goma Abanyakenya bari guhigwa bukware nyuma y'uko Perezida William Ruto yavuze amagambo akubita mu bitugu Kisekedi. Ibi byatumye rero umujyi wa Goma atangira kuba umukwaba wo kurundanya abazwi nk'abamasayi. Ibi ni ibyakozwe na Komiseri Kapende, meya w'umujyi wa Goma, aho rwose yafashe abamasayi bageze muri 12, ariko mbona kuri kamera ni 3, 6, 7 ndetse n'umuzungu w'umufaransa, abo bose ngo akaba bita intasi za Kenya, ariko ngo zikora na M23. Mbese wumva ibi akarengane koko? Ya, nakarengane bitewe wenda n'amagambo aherutse kuvuga. Ndavuga
uyu ruto uyu perezida w'iki gihugu cya Kenya biragaragara cyane rwose ko nubundi ariyo basa no batangiye kuzira kuko ubwo kuvugisha ukuri kwe biragaragaza ko ntabwo ashigikiye ibirimo birati yuko ngo rwana rwamutero kuba yaravuze kuriya biragaragara ko ntago bigeze bahise babibara mu yindi sense baramo bati rwose birashoboka ko babafatanije bityo rero akavuga ati abantu barimo aha ngaha burana abatasi burana rero batanga amakuru urumva ko bahise babirenganira musoro rero ibyo nabyo urumva ko aka karengane bagomba kukagirirwa kuko urabizi hari n'abantu benshi cyane bagenda barenganira muri umujyi wa Goma nabo barengana bitewe n'iyi ntambara iri kubera aha hantu ubwo rero nibo bari batahiwe nta cyaba gitangaje rwose bigendaniye n'ibyo William Ruto yatangaje urumva ko ntabwo nta cyaba gitangaje Bwana Eugene ndashaka ko dusoreze kuri video yagaragaye ku munsi w'ejo aho JK Kayiko yari yagiye ku mirwano yabereje mu bice bya Minova anaho twumvisha yaguye bomba ariko zikagwa mu ntoki ese koko JK Kayiko kujya ku rugamba rwanga mwino karitsiye mwa bintu bice bya Nyamubingwa ibi bintu biramenyerewe ra cyangwa yashakaga nokubesha nokubesha JK Kayiko nokubesha ibintu byo byose nugufera ngira ngo arabibonye ko amaze iminsi kuri Twitter yiwe cyangwa se X atangaza ko ngo bafite uduce twinshi amakuru umuntu yayakurikira arebye muri doro ndetse n'abaturage batuye ari abakaza babinyomoza bati doro ubu ngubu aha niho turi harimo harakontororwa na M23 ibi byose bigaragaza ko niba inyuma umuntu urifata agakoresha rezo sosiyo ye nk'iriya umurongo nkoranyambaga uzi ko ukurikiwe n'abakongomani amagana n'amagana n'ibihumbi n'ibihumbi yarangiza akajya akabesha kiriya ntabwo ari ibintu byamunanira kuba yanagenda akifata ubwo se iyo video wafatira video ahantu hari urugamba ibyo bintu urumva bishoboka ntabwo bishoboka rwose urugamba ugafata video nanjye ni ibintu nabonye nkakomeza mbitekerezaho ngo bavugaga ati sasa uri guheka shingamutwe ati sasa barirashe tirigize hasi navuze ati ntabwo bishoboka ko umuvugizi w'igisirikare yajya ku rugamba bamurashe ubwo n'ibinyoma ni ukubesha rwose hanyuma rero hari uruzinduko rwa William Ruto muri Amerika ngire ngo warubonye amakuru amafoto ajya atambagira hirya na hino mbese abantu kuba ari kubisanisha n'ijambo amaze iminsi avuga bakavuga ko William Ruto ngo ashobora kuba akora na M23 bya hafi ese koko hari umubano waba uzi wihariye hagati y'abanyakenya na M23 iby'uyu mubano rero wa M23 na Kenya sinzi uko umuntu yawuvuga ariko ku rundi ruhande urebye amagambo aba yatangajwe na William Ruto wareba ko na ya nama bari bamaze n'igihe bavuga ko ngo ya AFC yabereye muri Kenya hari ishingiro wenda ryo gutuma abakongomani wenda banabidutaho bakavuga bati yego urahari ariko ku rundi ruhande ntabwo yaba Repubulika na Demokarasi ya Kongo ndetse na M23 bose ni abakongomani ubwo rero sinzi niba habaho munyangire sinzi niba hari igihugu n'iki na kimwe gishobora kuba cyakwanga M23 cyangwa se baba bari abagabo kivuga wenda cyitwaje ngo ni imitwe ubwo harahabayeho munyangire wenda yego nibyo ntabwo byashoboka kuba bavuga ngo ugiye kubatera inkunga mu shyamba ngo ugire ute biragoye ariko ku wundi ruhande nanone ntabwo wabatera ibuye rero nanavuga ko birashoboka cyane wenda kuba baravuganye yego nibyo bikanabera iyo ngiyo koko nibyo ariko ntabwo bibashyiraho icyaha nk'aho naba ari abaturiste Eugene Official reka tugushimire ukomeze urugendo rwawe tuze gusubira amakuru ya nimugoroba asante sana urakoze cyane bwana Eugene mwamuvishe rero uwo ni Eugene yaragize ati rwose imirwano yagiye iba mwabira bice byo muri parike ya Virunga niho imirwano yibanze cyane amakuru tuyahehe bwana Magarambe tuhere muri Noro Kivu hari imirwano nona M23 imaze kwigarura uduce twinshi two muri Sud Kivu hari senariyo yabaye
ejo bundi birasakuzwa ngo ngo bahabatse ngo bagize gute twose yatugaruye kubisoma ndi muri telefone biri bungore ariko ni nyinshi cyane ndaza kwakohereza yego nona afisa ya saa cyenda imaze kubakikisha ko hari uduce tugera tune two muri Sud Kivu yongeye gufata amakuru yagiye acicikana avuga ko Kanyabayonga bayifashe ni ikinyoma ni ikinyoma bari kure cyane mu birometero bisaga 15 rwose ntabwo yatangaje ko Kanyabayonga itigeze ifatwa ahubwo ngira ngo kiragiyuha cyaturutse kukuba nk'uko warubivuze nyine bari mu birometero byinshi cyane cyaturutse kukuba ejo imirwano yarabereye neza yabereye muri tanze marebe neza ariko narahanditse by the way urumva tuba twahanditse natwe nago tuba tuhazi yes imirwano ku mugoroba yasoje iri kubera urometro 15 n'umujyi wa nyira umujyi wa Kanyabayonga nyine yes ariko niho haturutse ikinyoma cy'uko ngo Kanyabayonga ishobora kuba yafashwe nanjye nahise bahamagara abantu bahariye barambwira bati bose na mirwano igeze ihaba ahubwo ngo imirwano yari iri kubera mu karere ka Kabasha yes ingi Kabasha ni karitsiye iri hagati cyangwa se nakagiye kari hagati ya Kibirizi na Kanyabayonga ubuvuye Kibirizi uri kwerekeza Kanyabayonga ariko ubura kilometero 15 kugira ngo ugere mu mujyi wa Kanyabayonga kuko nibyo twakomeza rero ereka dukomeze nkubwira ko bimwe byose byavuzwe no kuvuga ko M23 yari ifite naho yari yasize ejo bundi kubera repli strategique ya gisirikare yongeye kuhagaruka hose ndetse binavugwa ko mu kanya muri Sud Kivu yaba yafashe n'ahandi atari aho ngaho na cya kindi cyitwaga ngo ni Simusiga ntagihari Simusiga yabaye Simusiga kuko ejo bundi wa musozi witwa ngo ni uyu musozi uri hagati ya Bweramana na ahangaha amaze iminsi abiri aba imirwano ya buri munsi isake uriya musozi n'aba experi b'abazungu ngo bari baje bahabwa amafaranga ngo bari bamaze ukwezi kose bari kwiga tere yego no gushushanya intuze yose no kwiga M23 ngo bayirase byaje kurangira ngo bababwira ati uwo musozi niwe musigaranye gusa uri strategike yego umusozi witwa ndumba bari nduba bintu nk'ibyo ubu rero niwe wawurwanye iminsi itatu yose ngira ngo wabyumvise ko ari n'imbunda zavuyeyo ndende ziremereye ibyo twarabivuze bikagwa na za Minova yego byange rero M23 umusozi iwigaruriye wose ndetse yanga no kwika epfo kuri nduza yigumira hiri ku buryo numvise ko inkomere zikomeje kuzanwa mu mujyi wa Goma ari nyinshi cyane ndetse andi makuru tumaze gukandagira ni uko ingabo za SADC zishobora gukuramo akarenge kazo niba nta kindi gikozwe ibyo bibaye mu gihe bari bamaze iminsi bongera ibikoresho ariko ngo uwo mu experi bari bazanye yarababwiye ko inzira zose zishoboka kugira ngo bagere ku cyo bashaka muzafunzwe ibisigaye
wabasigaye ngo gukoresha izo ndege niki niki ariko nabyo ngo mu buryo bugoranye mbese nubwo ari amafaranga yabo yabacinzege kurusha kuba kubaremesha nk'abasirikare barwana bari ku rugamba yego yes ikindi cyongeho ngira ngo twigeze kubikomozaho kare niyo ihohoterwa ryatangiye gukorerwa abantu bakomoka mu gihugu cya Kenya cyane bariya abantu bacuruza bo mu bwoko bw'abamasayi mu mujyi wa Goma ngo bari guhohoterwa cyane bikomeye guhohoterwa cyane abo nabo nabo gutabarizwa icyo bazira nta kindi urakizi ngo bishobora kuba ari ijambo perezida wabo yavugiye muri Maison Blanche ejo bundi ndetse n'ibyo yavuze muri Jeune Afrique ibi rero bikaba byarakaje abakongomani benshi cyane turi kubibona mu bitangazamakuru byabo byinshi turi kubibona mu ma audio turi kubona muri ma za social media ndetse kandi tukanabibona no ku maradiyo yabo turabyumva de commentaires ziba zirimo ibyo bavuga ibyo batekereza ikindi ni muri Sud Kivu ahitwa mu turambo uyu munsi arabiri mu Rwanda myinshi cyane uturambo ni muri teritwari ya Mwenga yego aho noneho abe hari abahembe abahembe burya bari mu moko menshi hari abashi munyaka abashi kombo abashi karangwa abashi mwenda abo abashi kombo n'abashi mukinji nk'ibyo ngo basubiranyemo hari hamaze gupfa abantu batatu mu gitondo hamaze gupfa abantu batatu bose ibyo biraterwa n'uko ubushize bigeze bumva tutanga inkuru ivuga ko hari gahunda y'imishyikirano hagati y'amoko harimo igice kimwe cy'abahezagundi bashaka gushyikirana ngo n'abanyarwanda bajya murenga batuye muri kariya gace hakaba n'ikindi gice nyine kiri pozitifu hanyuma mu majyepfo y'agace ka Minembwe uwitwa Yakutumba yahunze muri iri joro yatunguwe na bene wabo bamwe mu basirikare be bari bagiye kumwica uyu munsi aho aherereye hakaba hataramenyekana imirwano yo wa Bora yakomeje hagati ya CNRD uwitwa Théophile n'uriya witwa Mandevu ikindi gice gikomeye ni abamayimayi badashaka kwitwa abazarendo ngo bari kubivuga ku mugaragaro ko bashaka kujya kwa Nanga kujya kwa Nanga rero uvuye muri ibyo bice biragoye ngo barasaba Nanga ko yabashaka inzira bakamusanga kuko bumva ko ari ufite umurongo usobanutse hanyuma hari n'inkuru yacicikanye nayo ariko yo kubesha hari ibitaro bikomeye byitwa Katana wakongera ijwi hari ibitaro bikomeye byitwa Katana ibitaro bya Katana bivuga ko waba hari ibisasu ngo byaguyeyo ni ukubesha kuko Katana ni umusozi wa Ndumba ni kure cyane Katana ni kure cyane ugana aje za Bukavu iyo nkuru rero ababyandika bashobora kuba ari bahawe amakuru nabi mu Minembwe ni amahoro utundi
biciye gutandukanye n'amahoro nta kibazo. Reka tusomera no makuru ngutwe tumaze kubabwira igoma abanyakenya bari guhirwa bukware nyuma yuko uriya Muruto yavuze ijambo cyangwa se akavuga ko yuko Kongo ya ikeneye ibiganiro na M23 ati none rero leta ya 2024 ndetse guhera nejo komiseri Kapende meya w'umujyi wa Goma yerekanye abanyakenya bafashwe hamwe n'umuzungu mu Faransa bakora imirimo yo gucuruza mu mujyi wa Goma ariko yabashinjije ibyaha byo kuba ngo bakorana na M23 ngayo nguko. Ikindi ni uko hano hari aka video kagaragaye uwo bita Colonel Nsabimana yasuye abaturage bo muri Masisi ndetse banamwishimira cyane bagaragaza ibyishimo asezeranya abaturage bo muri Masisi ko ngo M23 igiye kuzafata umujyi wa Goma ibyo we nabyo abaturage bashakaga uko babisabye kuva kera rero ngo ibyo yabibagaragarije ubwo yabasuraga n'abahumiriza mu karere ka Kinigi muri groupe ya Kibabi ahangaha nibwo rwose uyu mugabo cyangwa se Colonel Nsabimana wa M23 nibwo yabivuze. Ikintu yandi makuru nuko umugabo majoro Bahati Diouf rutse kugwa mu rugamba yashingwe uyu munsi tukiba 24 aho yashinguwe muri Camp de Katindo aho yashinguwe maybe kandi kwibona sinzi n'umunyamakuru yanditse naba ariko yanditse ko yashinguwe muri Camp de Katindo rero yaguye mu mirwano yabereye muri Rwindi mu minsi ishize ubwo nyine habaga operasyo zari ziyobowe n'uriya Kabundi nibwo uyu nguyu Bahati Diouf yaguye mwino mirwano. Ikindi ubwicanyi bukomeje kuba muri Nyiragongo ubwicanyi burakomeje ejo gutegeka 23 z'ukwezi kwa gatanu habonetse imirambo ibiri ati yari yangiritse cyane ikaba ari imirambo yishwe na Bazalendo bo kwa General Mbokani ngo abishwe bavuga ko bavuga ko bakomoka muri Irucuro mu gace ka Kiwanja bakaba bivuga ko bishwe guhera tariki 13 aribo yari umumotari witwa Musa Sefu hamwe n'uwo yari atwaye kuri moto witwa Rajabu Maboko Bariyanga bakiri bato by the way bakiri bato rwose cyagahinda by the way bityagahinda cyane dore ngiyi rero amafoto yabo bayaduhaye katureko twashya muri groupe nayo ejo tariki 23 nibwo ministre w'ubanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yagiranye ibiganiro na Perezida Félix Tshisekedi ni ibiganiro byakozwe hifashishijwe telefoni ngendanwa aho baganire ku bibazo biheruka kugeragezwa muri Congo ndetse ibyo gutera kudeta nyine ndetse n'imirwano muri rusange iri kuba muri Repubulika Demokarasi ya Congo mu burasirazuba bwaho. Rero bahereye ku kwanogeragezwa rya guhirika ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Congo kudeta nyine ndetse banavuga ku byerekeye umutekano mu kiri mu burasirazuba bw'igihugu cya RDC. Inkuru yashyizwe hanze n'ibiro bikuru bya Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho byatangaje ino nkuru bakoresha urubuga rwa Twitter cyangwa se X bivuga ko umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ubanyi n'amahanga Anthony Blinken yavuganye na Perezida wa Congo kuri telefoni ibibazo biri muri Congo. Ibiro byavuze kandi ko Blinken yasabye Tshisekedi kwemera inzira y'amasezerano y'amahoro ya Rwanda nk'inzira imwe yakemura ibibazo ndetse akanakomeza kukwiyegereza abanga barwana bo. Ariko mu gusoza Tshisekedi yakomeje kwinangira umutima avuga ko atazigera yemera inzira y'amahoro y'ibiganiro ahubwo akazakomeza gukoresha imbaraga za gisirikare birangira uyu Anthony Blinken amubwiye ko nawe ariko abyumva urumva nibyo nahoze mvuga ati
nukoshanya hagati y'abarimo boshanya rero ubwo Matteo Milla umuvugizi we ministeri y'ubanye n'amahanga leta zumwe za Amerika we yatangaje ko Anthony G Blinken na Felix Tshisekedi bagiranye ikiganiro ku gitero kibasiye ubuyobozi n'inzego inzego z'umutekano kandi na Amerika ivuga ko izabafasha edese gukora iperereza ku byerekeye abakoze iyo gitero. Umuvugizi muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika Matteo Milla yongeyeho ko ibibazo by'umutekano muke hakenewe ingamba nshya kugarura amahoro hakanubahirizwa amasezerano ya Rwanda. Ariko ikibazo Tshisekedi nabyumva. Bose bagaruka ku iyo jambo rimwe n'ubundi bamubwira temera amasezerano ya Rwanda, yemera amasezerano ya Rwanda. Nakindi avuga nayo kujyana ibiganiro M23 ndetse no kwirukana FDLR ariko ibyo nibabikozwa. Ngayo nguko rero reka dusore zanga hashuti bakunza Mali Steve ariko mbere yo gusoza tubibutse ko dufite ikinyamakuru cyandika kitwa Mali Post. Please jya kuri Mali Post usomeho inkuru twandikaho, hariho inkuru nyinshi kandi inkuru zandikanye ubucukumbuzi zandikanye ubuhanga. Ndaje nsuze n'abantu ndi kubona hano kuri chat bamuretse kugenda, ndaje mbasuze mwese aho ndi kubona kuri chat. Rero Mali Post yazigihe yaziye kugira ngo ibahe ibi amakuru acukumbe kandi yandikanywe ubuhanga, ndetse impamvu nayo mvuze ibigano ko acaho n'ibiganiro dushyiraho ama video n'ibigano aho bizajya bica kuri website yacu ya Mali Post. Andika wa eshatu akadomo Mali Post bifatanye akadomo com mujyeho ubundi mujye mwisomera inkuru twandikaho n'ibiganiro ducishaho. Tuba turi kumwe rero n'abaterankunga barimo Shalom Sport Equipment bacuruza ibikoresho byose bya siporo. Nyamuneka genda bagura ibikoresho bya siporo bacuruza hano Godiar mu mujyi wa Kigali Iremera Godiar neza neza ku cyapa cya bisi zihagarara. Bagira ibikoresho byose bya siporo ibikoresho byose utasanga handi kandi ibikoresho byose wifuza bihasanga. Hamagara rero kuri Shalom Sport Equipment uhamagare kuri 0788 4352 252 baguye ibikoresho bya siporo. Tuba turi kumwe na Intare Tours and Travel Agents bakata amatike y'indege abahari kandi ku giciro gito bajyana serivisi zo gutembeza ba mukerarugendo. Bahamagare kuri 0788 1634 bakora mu mujyi wa Kigali hariya mu nyubako ya Tropical Plaza. Abantu benshi murahazi ndaje mbasuhuze ndi kubabona inshuti zanjye zose ziri hano kuri live, ndaje mbatere yambu kabisa nsome n'ibitekerezo mwagiye mwandika. Rero tuba turi kumwe na Rapet Technology acuruza mashini nziza cyane za mudasobwa yaba iza HP za MacBook iza Lenovo n'iza Dell. Basanga mu mujyi wa Kigali bakorera iruhande rwo kwa Makuza, bajya n'izindi serivisi zo gutanga amahugurwa ushaka kwihugura ku bya mudasobwa nakabuza nabo baragufasha. Mama gikuze 0788 9193 93. Tuba turi kumwe na Africa Online Shop acuruza amavuta meza ava mu Faransa no mu Burayi muri rusange n'ava mu Burundi azwi nka producer Markey Products. Bagira rero bagira amavuta ananura cyangwa se imiti inanura kandi yizewe mu Rwanda. Ushaka kugura imiti inanura bahamagare kuri akamenyetso ka gutanya mu 31 638 64 40 90. Akorera mu Buholandi kandi niyo ushaka kurangura ibitenge nabyo arabigira. Ushaka kurangura ibitenge, ushaka kurangura za superi ngo za grassperi ibyo bita za bazes ziva muri Mali byose arabikoreza kandi ku giciro gito bikakugeraho mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa kandi bikugeraho bitaguhenze kuko wishyura igice ikindi gicuka kisha umuzigo kugezeho kandi ku mafaranga make cyane. Tuba turi kumwe rero na Aline Furnitures ucuruza intebe, ibitanda, utubati, ibiki byose akora ari imbere ya Minisante Sonatibe mu nyubako ya Lotus naho wahajya rwose ukareba ibyo ubacuruza. Aline Furnitures rero muhamagare kuri 07 kandebe nimero y'mama kuri 0788 4362 15 0788 4362 15 arahita kwitaba.
basaba umugisha w'Imana, mugira amahoro wa gatanu mwiza, weekend nziza, Imana mwijuru ikomeze ibarinde kandi ibabe hafi, ndabakunda cyane, God bless you. Nibyo koko Intare Tours and Travel Agency icuruza amatike y'indege ku giciro gito. Sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka, touring, gutembera ndetse n'izindi nyinshi. Bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropico Plaza. Winjiriye neza aho Backpropre na KSB bikorera, ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakorera. Bafite n'ishami hano i Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780164. Intare Tours and Travel Agency bakora amasaha 28 kuri 28 kandi iminsi yose.